Ukiri ikintu kimwe nyine iyo utazi yuva tu nta nubwo umenya iyo ujya. Fo. Iryo ni ijambo rikomeye. Ni ijambo rikomeye wa kintu. Muri trapish. Reba ngo bagiye gufata iriya ngono arya bahita gukira irango ngo ni Hollix man. Urukuba bagiye gufata Hollix kandi ari muri Kaciro. Hari abapeti man bafite impano bro. Benshi barenze Hollix. Hollix uramva ari kuririmba ibintu bwo ngo step nateye urafu. Aho wateye step twa mayibobo uri kumva rata man. Trapish boy man. Ish niyo waza kureba iki kiganiro. Urabizi ngenda kwemera. Ako man mujye mugabanya bura man uzi ibintu bankoreye bro nago bizika. Man urabona iriya boro basohoye ira track nshyashya man sinje nago namenye gira boro bayindiriye tu. Ira boro ari yawe? Fo. Ira track ari yawe? Ira track. Kandi ariyo nanagiye kuri recordinga n'ubundi muri trapish cyagihe baba peti nyimbo na sample yayo ndayifite man. Ndabizi se karinze gera man barabaniga ninjegera. Bitray man umuniga nje nakuze mfana nkajya kumva ari gusuramo ibintu naririmbye. Bitray nakuze mufana. Ishkev nayo nkura nyine numva ishini neza hariya tugiye bicu nk'ibyo ngibyo. Ako ngiye ikintu cyanyeretse ko ndenze nuko basubiyemo indirimbo yanjye. Nuko basubiyemo indirimbo yawe. Gusa bro ntago nzakwiruka inyuma ngewe ahubwo nzakora ibindi bishishura. No nana bya prodins mugaragare bro. Birabaye birageze. Hollix urampeti ngo yaturutse hereka nze mibuke nuko nari kwibuka muri way zawo. Ngo yaturutse mu ntara. Aya no akaguganga mu biziriko. Kagugu. Hollix. Nje mfite amafoto ye muri phone ye man. Akiri umupeti tu. Arimo araroba asara boro barobera ni hehe. Za hehis. Reka Munara man. Hariya Ibushi. Urabona? Hariya Icyangugu bro. Ndahabona. Nje beef yanje nawe ahantu nje yaturutse urikumva. Hollix ine n'ubundi nje nari mbizi kasanzwe ari ikigoryi. Ikigoryi gutugo ngo gushatse kumvikana. Kasanzwe ari ikigoryi nyine na mu mutwe afite tu. Na mind ikiwe yaragotowe mu busigara. Nje nawe bro. Nje nawe ndamubwira okay. Nari bitu. Tuvuga ko ari beef bateguye. Irani beef bateguye nese man sibirirwa nari ya man barabaci. Muri trapish bamena amanyo. Urabyumva mvuze bice kuburi pedesi bibi ahubwo menye inzira neza. Ndagufata nkongosha ibyanwa ibyanwa utagira. Gusa stagira nabyeze uteka ari huzo gusa bro nana. Reka meze bataza kuntera ninjoro nabonye barabaniga n'abasazi man. Banaza kuntera ninjoro. Okay. Morestick. Azasubiza inyuma byumve neza. Reka. Reka nkwereka akantu. Urabona gutya nzamubarira gutya rimwe. Mitima guruka gutya. Kabiri. Mite. Ukiri ikintu kimwe nyine iyo utazi yuva tu nta nubwo umenya iyo ujya. Fo. Iryo ni ijambo rikomeye. Ni ijambo rikomeye wa kintu. Okay, no, sibyo? Wowe wamenya aho uvuye, nene uzi naho ugeze ubu ngubu. Ase nkanga aho ugeze. Niye foundation ukoresha. Byiza ko wapushinga. Niyo katukoresha kugira ngo byibuze pushinga bamaje bagusaba ikintu runaka bari munsi yawe. Man. Nje nyine ikintu mbafasha tu. Kora boss remewe na mutima mubi hari n'abapetejo bundi ngiye gusinyisha muri Moa Gangs. Nyine muri Light Brother dufitemo n'indi gang bita Moa Gangs. Hari n'abapeti ngiye kuzasinyisha nyine nkajya mbamenyera audio nkabamenyera video. Urwo n'uruhare ruba rukomeye. Man ni ibintu babikomeye. Iyo niyo foundation ya mbere byibuze umandaga n'umupeti w'umutsi ye. Fo man ndeka nkwereke. Reba ngo trapish rara Kaciro. Muri trapish. Reba ngo bagiye gufata iriya ngono arya bahita gukira irango ngo ni Hollix man.
uri kumva bagiye gufata Hollix kandi ari muri Kacyiru hari abapeti man bafite impano bro benshi barenze Hollix umva ari kuririmba ibintu bwo ngo step nateye urafu aho ateye step twamaye bobo uri kumva rata man ngenda garuka ara kuri nuza kuri muri trapish bagiye gufata Hollix hari abapeti njewe nzi nagiye kuri kodingira indirimbo man nyine haza abapeti barakomanga abo baravuga ya twari tuje nyine kubasaba ubufasha tu noneho wa producer waba w'igikuri bita Johnny Chris Moses abarababya abashiramo nyine beat wiseka man kuko ngiye trapish yose cyaze respect kuri ish nawe nubwo ari ikigoje uri kumva man none ubwo ngubwo uri kumva abo bapeti nyine barinje tu none wa producer wabo ngo ni Johnny aba beat abapeti barazica man barakubita barazica arangije arababwira ngo mwe muri hanze ndaje ubwo byari nka saa 8 birinda bigera saa 12 ngenda sohoka maze gukora indirimbo yanjye noneho ngeze hanze mbona bapeti man birambabaza ubwo numvaga Juna avuga ati barabeti nyine ni za Jack nyine tu za Jack sufatas oya ntago mbije ereka jewe nyine ndebe za Jack ni nkuko wambwira ngo mukanya reka nze nkwetuke ukahita unywama nyine izo za Jack nonje abo bapeti ndabegera man ndabaganiriza ni nabona kubwiraga ngiye kuzasinyisha ejo bundi nje ntago nabona taramani y'umupeti ihera street ngo meze man muri make mfite cyangwa mu bushobozi buke mfite nampushinga man bro nibyo byiza kandi nabyo binakeye muri industry y'umuziki nyarwanda dukeneye abantu bagera kuri level runaka bakibuka n'abandi bari hasi cyane numvishe ugaruka kuri saga yawe navuga ngo igiye kuba client ya Kevin mubwira ati genda mufana ariko narahanagera ngo akabiki ni ase mwapfuye iki bro trapish boy man ish niyo waza kureba iki kiganiro urabizi ngenda kwemera ako man muke mugabanya bura man uzi ibintu bankoreye bro nago bizi kambi wapi nabyo gereka ntago bizi nago mba mbikubwira nago wimbwira reka mbikubwire ko n'abadukwiye bagomba kubimenya nyine man urabona iriya boro basohoye ira track nshasha agiye sinzi ukuntu bayita irimo bulldog na bayita bge oya nakaririya ntabwo uri kuvuga iyi ngiyi baherutse gusohora cyane kuvuga iriya betrayal bita crew turi kuri 20 bayita crew man sinje ntabwo namenye igira boro bayindiriye tu ira boro ari yawe ira track ari yawe ira track kandi ariyo nanagiye kuri kodinga n'ubundi muri trapish cyagihe bapeti nyine baraho ngaho njyaho njomba ikintu cyambabaje n'uburyo ishimye twari turi kumwe ndi kuri kodinga man yanasaza ari kuvuga ati wewe ni neza ndahita nkwana collab nca gusuduka man indirimbo bana ya prodinze nazi ngo yagiyeho ryari none se irandirimbo je na sample yayo ndayifite man ndashaka kubiva umuvo n'umuntu haryo bivuka kubiva imba n'ivana so benda sibyo nukumenya ngo ese irandirimbo ni yawe ese nira projet wari wayikoze se ira projet nena ikoze man cyari gisigaye kwari ukwijana kwa Bob man nyina akayirangiza urayifite irimo verses zawe ndayifite man irimo verses zawe nese bayikuriye ndabizi se karinze gera man barabaniga n'ingegera nese kutabishyize mu nyiko njyewe reka man imizigo iracyari myinshi sinakwamandi kuri street kandi gushakisha hit we break the crew ndi kumwe n'abahungu bafite mind nubwo tutari hit gusa bro twe turi lead twitamo kush njye ntabwo najya kuregera man ndirimbo nese ubundi ninde bamfata nk'umusazi tu ariko n'ubundi ibirani byanyeretse yuko morestick ndarenze fo aho ugomba gukora boro yawe bakahita bayikora bitray man umuniga nje nakuze mfana nkajya kumva ari gusubiramo ibintu naririmbye bitray nakuze mufana Kevin nayo nkura nyine numva ishini neza hariya tugiye bicu nk'ibyo ngibyo ariko ngiye ikintu cyanyeretse ko ndenze nuko basubiyemo indirimbo yanjye gusa bro
ntabwo nzakwiruka inyuma njyewe ahubwo nzakora ibindi bishishure noneho nana bya prodins mugaragare bro. Okay, birababaje. Hollix se we ko numva mufitanye amasinde ya danje vip. Biravaye birageze. Hollix ajya urampeti ngo yaturutse hereka nze mibuke. Nuko nari kwibuka muri way zawo. Ngo yaturutse mu ntara. Aya no akaguganga mu biziriko. Kagugu. Hollix. Reka. Uriya Hollix. Reka. Me? Urampeti. Nje mfite amafoto ye muri phone ye man. Reka. Akiri umupeti tu. Arimo araroba. Asara boro barobera ni hehe. za hehis. Munara man. Hariya za Ibushi. Urabona? Hariya Icyangugu bro. Ndahabona. Nje Hollix tuziranye cyari Icyangugu. Rara mpeti no y'Icyangugu. Reka. No Icyangugu. Nose bifanya turutse ko numvishe tamuvuga neza. Nje beef yanje nawe ahantu nje yaturutse uri kumva. Hollix ine nubundi nje nari mbizi kasanzwe ari ikigoryi. Ikigoryi gutugo ngo gushatse kumvikana. Kasanzwe ari ikigoryi nyine na mu mutwe afite tu. Na mind ikiwe yaragotowe mu busigara. Gusa nyine nje nkavuga manu umuntu arahinduka wenda azakura tu. Manu zishinga cyambabaje se. Uzi kubona G yawe man bro. Muhuza buri munsi. Noneho mwe fata n'ubundi kambikubwire. Twari turi muri crib. Turi kumwe n'abadero nka batatu. Ako twarabaniga bane. None icyo gihe harimo mu baby n'ubundi bita Rosine tu. Kandi uwo mu baby nje n'ubundi abaji bose baskari girlfriend wanje. Noneho mu gihe nari ngiye kubivuga ndagase. Ariko hano bivuga nari ngiye gushaka boro nyine bari bantumye tu. Abaniga bose bavuga ati kuri Rosine respect no morestick. Bazanga byagenze man. Aha ndabikojeje. Byagenze ngiye kuguteza ubundi wawe wambereye ikigoyi. Nasanze man yafashe baby wanje kungufu bro. Nasanze yafashe baby wanje kungufu ndavuga ibi ni ibiki. Noneho bari babipanze. Abandi baji bari basohotse nabo ngo yabatumye ibibora. Rose yafashe kungufu. Yamufashe yaramwatsa aramwima abundi birangera dutuye hasi. Ngo byatangiye kubera ko n'ubundi yo pari yari y'ukwezi. Byatangiye ku munsi wa mbere. Ya pari yari y'ukwezi. Kwezi gute? Nasinaguze ukuntu umuhuza azaryoshye mu mukavuga ati uyu munsi ngenda ashiraho wa mbere n'undashiraho wa mbere gutyo tumara ukwezi. None ubwo ngubwo nyine uri kumva man azagara baby wanje ko nguko tu. Umunsi wa mbere baby aramubwira ati nago byavamo. Umunsi wa kabiri uwa gatatu wa kane abamufashe kungufu man. Rero nje naraje nsanga n'ubundi baby we bamuzagaye tu. Kandi ubwo nawe urabyumva nyine ugisanga umuniga ku cyana cyawe. Nawe urabyumva ugomba kwirwanaho nyine. Nari mvuye kugura amagi man. Narayafashe yose nyamukubita mu mutwe tu. Ngiye mfata shori wanje ndamuhagurutsa turagenda. Noneho Hollix arambwira ngo sureba ngo ibintu nkoreye ndamubwira ngo ibikise ngo ninje nawe. Ngo ninje nawe bro. Ngo ninje nawe ndamubwira okay nari bitu. Ako nabyadanje man. Ese ko mutabirangiriza mu muziki ngo byiuza aramukubite breng adanje. Reka nje man nje bro. Njewe barakubeshe njewe. Nago nafata time yanje ngo nje kwandika ngo bifungo y'umuniga n'iki man. Kandi tubona ari ukuntu biza hano ku mihanda bigakoma kuntu barabaniga barasaze man. Sibwo ngubwo urashaka kumbwira nk'iki ubwo ngubwo. None sibwo ngubwo irasaga Hollix nazeho. Ona sawa itaravutuye. No wavutura bore yawe mwana no wafite n'ishingiro. Barabana basenje man. Barabashobora no kuba baranatinze. Barabana basenje. Gute? Barabana nukuvuga ngo barabana ukuntu bazi ubwenge. Nshobora kuza kubwira Sky ndabona uri umustar. Reka nkubite wenda nk'ibihumbi 50. Dukora ka beef ku kwezi.
waheza se ntago waheza kuri senkani se nabwo senkani barimo baraguharabika ubuse bagwaye senkani ngo bakubwire ngo ariko uziko bira bintu ari nko kwakunda babwira umugabo ati kuramo imyenda yawe kabisa twibonera ubwambure bwa oya nje n'urugero ngo hariko 50 ntago ari ibiceri okay bende ko tuvuge ko yaba ari ikirenga bamuhaye tuvuge ko ari beef bateguye irani beef bateguye nese mani sibiridwa nariya mani barabaci none se wazakubisi yawe ko ufite ishingiro njyewe ya tukumva uburyo bose ikagoreka kuri Hollix avuga ati rero bandiriye cyane nabwo nagifashe ko namubwire yanga numanda ages namubwire yanga wazisobanura neza numanda age Hollix oya uwo mwana yafashe baby wanje oya tu arakuze ahubwo nje aho kugira ngo nje muri stu umwanya nagakorewe ikintu cyashimisha abafana ngo nje kuririmbamo iriya dog nje namurasiranga bikarangira man none we ashaka kunsubiza nawe akazagenda nakazajya kubikurikirana ladies batemo ni radio right sinagotuye mu busigara sinasaze nshaka promo nari busy bro muri bag ukomponi zompobo zose zirasara ziza town zirashaka nziha future barabizi kuva kera nari busy kandi mubi Hollix gabanya ubujegera muri trapish bamena amanyo urabyumva mvuze bice kuburi pedesi bibi ahubwo menye inzira neza uvuye muri huzo gusa pa nza kwica niga kucyana cyane simeza ubugubu busazi ni fire ndagufata nkongosha ibyanwa ibyanwa utagira ubusazi utagira nabyeze uteka ari huzo gusa bro nanagusibyo kucyana cyanze bro na kandi maze kugufata wanakomba mu kwaha wamara gukomba mu kwaha ukazuka kameze heza ubumvishe yumvishe nawe kameze bataza kuntera ninjoro nabonye bari abanigari n'abasazi man banaza kuntera ninjoro okay natuvende kuri iyo ngingo tunayirenge so ubwo rero ibyo waba wavuze byose ndetse n'ibyo waba watroducinze mu ncamake ndakeka wabibwiragwa cyangwa se wari urimo urabibwira yabyumvishe yabyumvishe azasubiza inyuma byumve neza reka man uzishaza mfite reka ze nkwereka akantu urabona gutya nzamubarira gutya rimwe mitima guruka gutya kabiri mite